Yesu ashimwe cyane. Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Ndizera yuko mumeze neza. Imana yacu yahabwa icubahiro. Uyu ni wa mwanya w'ijambo ry'Imana, wo kumva ijambo ry'Imana. Turi mu masengesho twinginga Imana, amasengesho yo kurwana intambara kugira ngo tugere ku ntsinzi. Ntiwabasha kugera ku butsinzi utarwanye. Ugomba kurwana kugira ngo ugere ku ntsinzi. Twebwe rero nk'abanyamwuka tuba turwana n'imyuka mibi, tuba turwanya n'abadayimoni, abadayimoni b'ubwoko bwinshi bukurikiranye. Ejo twabonye inkuru y'umugabo witwa Herode. Ngo Herode ngo arwanya, ngo ahagurukira kurwanya abantu bo mu rusengero, ngo yica Yakobo, ngo arangije ngo ashaka no kwiyongeza Petero. Ngo ashatse kumwiyongeza, ngo abakirisitu ngo bahagurukira kumusengera, ngo Imana iramutabara. Ngo yamuhaye ngo abasirikare ngo 16 ngo bo kumurindira mu buroko imbere no hanze, ahashira abandi. Ariko ibyo ntibyabujije marayika kuza yinjiramo imbere, ngo asanga barasinziriye, ngo akoma mu nkokora Petero, ngo aramusohora. Bene Data, dufite Imana ishobora byose, dufite Imana ikomeye, dufite Imana itanyeganyezwa n'ibihe. Ni ukuri, ni Imana y'imbaraga, ni Imana ishobora kugira icyo yagukorera iyo wayizeye, ukizera n'ijambo ryayo. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Reka dusenge. Mwami Yesu, tuguhaye icubahiro, turakwemereye kugira ngo uze ukore. Reka iri jambo ryo kugwa mu mahwa cyangwa se kukara, ahubwo reka rigwe mu butaka bwiza, uryumva wese afashwe, ku bw'izina ry'umwana wawe ukunda Yesu, amen. Ya, rero tugiye kureba ijambo ry'Imana riri mu Itangiriro ibice 32, umurongo waho wa 27. Ya, reka nsome. Uwo mugabo aramubwira ati: "Ndekura, kuko umuseke utambitse." Aramusubiza ati: "Sinkurekura utampaye umugisha." Aramubaza ati: "Witwa nde?" Aramusubiza ati: "Ndi Yakobo." Aramubwira ati: "Ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Isirayeli, kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha." Yesu ashimwe. Ya, hano turimo turareba Yakobo. Bibiliya iravuga neza ngo Yakobo ngo yambutsa ibye byose, arabyambutsa. Ngo amaze kubyambutsa hakurya, ngo we ngagaruka ngo hakuno. Ikintu cyari kigaruye Yakobo hakuno yari ukugira ngo arwane intambara, yari ukugira ngo abaze Imana ibibazo yari afite. Hari ibintu byinshi yari arambiwe, hari ibintu byinshi byamubuzaga amahoro. Yashakaga kubaza Imana ibibazo, nk'uko nawe hari ibibazo ufite. Ubona ibintu bigenda bikurikirana, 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 iki kivaho, iki kijyaho, iki kijyaho, iki kivaho, ukibaza: "Ibi bintu ndimo ni ibiki? Ibi bibazo mpura nabyo ni ibiki? Ese ibindi ibibazo bizarangira ryari?" Yesu ashimwe. Hari ubwo ujya ugira akanya ko kubibaza Imana? Hari ubwo ujya upfukama ku mavi yawe, ukicisha bugufi imbere y'ukuboko kw'Imana, ukayibaza ibitagenda neza? Hareruya! Cyangwa se ujya kubigisha inama abandi? Ujya ugisha Imana inama, kubera yuko niyo yonyine. Yesu ashimwe. Yego, n'abandi wabagisha inama, ibyo ntacyo bitwaye, ariko cyane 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 inama ya mbere ni inama y'Imana. Hareruya! Noneho hano Yakobo ngo amaze kubyambutsa, ngo agaruka, ngo aragaruka, ngo haza umugabo, ngo arangije uwo mugabo yari marayika uva ku Mana, yari marayika wari woherejwe Imana, wari woherejwe n'Imana. Iyo twinjiye mu busabane bwo gusenga n'Imana, Imana ijya yohereza abamarayika bayo, bakaza bakabana natwe, bakaza bakavugana natwe, bakaza bagatwara ibibazo abantu baba bafite, bakajyana raporo. Yesu ashimwe. Noneho marayika yarabibwiwe yuko Yakobo yinjiye mu bihe byo kubaza Imana, ibihe byo gusenga. Ngo noneho ngo marayika ngo araza, ngo arangije ngo barakirana, barakirana, ngo umuseke uratambika bagikirana. Yesu ashimwe cyane. Gukirana ni iki? Ni ukugirana ubusabane n'Imana, ni ugusenga, ni ukubaza Imana, ni uguhozaho, ni ukwinginga utarambirwa, udaceceka, utabivaho. Haleluya! Ngarasenga, arabaza, arakirana, ararwana. Ngo noneho ngo marayika aramubwira ati: "Ndekura." Aramubwira ati: "Rega sinakurekura." Gute se? Ntibishoboka, sinkurekura utampaye umugisha, ntabwo nakurekura. Haleluya! Bwira Yesu ko nawe utamurekura, bwira Yesu ko utamurekura atagize icyo agukorera. Yesu ashimwe cyane. Bwira Yesu ngo: "Sinakurekura, sinakurekura Yesu, ntabwo nzakurekura, nzakomeza kubana nawe, nzakomeza kugendana nawe no mu bibazo. Yesu, sinzacika intege no mu bingoye. Yesu, sinzacika intege." Ngo: "Sinkurekura utampaye umugisha." Ngarangije aramubwira ati: "Okay." Ati: "Se witwa nde?" Ibaze nawe, bakiranye ijoro ryose atamuzi n'izina, atabanje no kumubaza izina. Amubaza aho Yakobo ageze aho aruha, aramubaza ngo: "Witwa nde?" Ngarangije aramubwira ati: "Nitwa Yakobo." Ngo: "Eh, Yakobo, Yakobo, izina ry'uburiganya, Yakobo." Aramubwira ati: "Kuva uyu munsi ntukitwa Yakobo ukundi. Nari nayobewe impamvu warwanaga. Ese wari ufite igishako kingana gutyo? Kuva uyu munsi ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo wiswe Isirayeli." Haleluya! Wiswe umugisha. Isirayeli ni ijambo rivuga umugisha. Yesu ashimwe. Ntukitwa Yakobo, nguhinduriye izina, nguhinduriye amateka. Page yawe irahindutse, page y'ubuzima bwawe, amateka yawe arahindutse. Haleluya! Ntuzongera kubabara ukundi. Haleluya! Ntuzongera guhangayika ukundi. Umusozi wari uri imbere yawe ndawuhakuye. Haleluya! Ntuzongera kwitwa Yakobo ukundi, ahubwo wiswe Isirayeli, umugisha. Kubera iki? Kubera yuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha, kubera yuko wakiranye n'Imana, kubera yuko wasabanye n'Imana, kubera yuko wakiranukiye Imana, kubera ko wagendanye nanjye mu bihe bikomeye, ntiwagwa, ntiwacika intege, kubera yuko, haleluya, kubera yuko wabaye umwana wanjye ukiranuka. Ni kubw'iyo mpamvu nguhinduriye amateka. Icyampa Uwiteka akaguhindurira amateka iki cyumweru. Icyampa Uwiteka akumva gusenga kwawe. Icyampa Uwiteka akagira icyo akora mu buzima bwawe. Icyampa Uwiteka akakunezeza. Icyampa ibyari imisozi bikaba ibibaya. Icyampa Imana, haleluya, ikemera amasengesho wasenze. Haleluya! Kuko wakiranye n'Imana n'abantu uranesha, kuva uyu munsi ntukitwa Yakobo ukundi, uba Isirayeli. Reka nawe witwe Isirayeli mu izina rya Yesu. Ntuve mu masengesho, ntucike intege, nezerwa, seka. Haleluya! Ibihe byiza birahari kandi biraje. Haleluya! Subizwamo intege. Imana yacu niyo kwizerwa, bene Data. Imana yacu ifite imbaraga. Imana yahindura amateka yawe, yahinduye n'amateka ya Yabesi. Haleluya! Yitwaga Yabesi, gahinda, bibazo, ingorane, ariko ngo Imana ngo imuhindurire amateka. Yesu ajya ahindura amateka y'abantu. Yesu yahinduye amateka yawe, urabizi uburyo wari umeze. Yesu yahinduye ubuzima bwawe. Haleluya! N'uyu munsi Yesu yagukoraho ugakira, ukaba muzima. Imana yacu niyo kwizerwa. Reka twakire ijambo ry'Imana. Reka wumve ijambo ry'Imana ribaye rigari muri wowe. Reka wumve ijambo ry'Imana, haleluya, hari aho rigukuye n'aho rikujyanye. Reka wongere wibuke imirimo Imana yakoze, maze nurangiza uyizamurire amaboko. Imana yacu iduhana umugisha. Murakoze kandi dukomeze kubana mu masengesho. Mugire icyumweru cyiza, mugire uyu munsi mwiza. Shalom, shalom.